Reka tuvugishe ukuri, niba uri kureba neza rino pingu bambitse uno mugabo, urebe neza ku ifoto, afite ukuboko kumwe, ukuboko kumwe konyine bamwambitse ipingu. Nk'uko muri kubibona, ni umunyabyaha nyine wafashwe na polisi, sibyo? Bamwambika ipingu afite ukuboko kumwe. Nk'iri pingu rifashe kuki? Buriya kugira ngo bamwambike ipingu, buriya biri mu bintu biri ngombwa ku buryo bajya kumwambika ipingu? Bitewe n'uko none wavuga ko rifashe kuki? None se bamuziritse ipingu kugira ngo atiruka? Ahubwo se si bari cyangwa se ahubwo bari kuryambika wenda nko ku kuguru, ibintu nk'ibyo ngibyo. Noneho ndebera, barangije sha, cyakoze utumanyeri tubaho, barangije baba baryambitse ku kuboko kumwe, barangije ikindi gice nyine kiri bujye mu kuboko kwa kabiri bakirekera aho ngaho. Ubu se ahagaze nk'urimo ipingu ryo kuvuga ngo twamwambitse ipingu, ntabwo ashobora kwirukanka, ntabwo ashobora kuducika. Tuvugishe ukuri, sibyo? Namwe niba mureba neza, sibyo, mundebere rwose, nk'ubu iri pingu n'ubundi riri kuri uno mugabo ngo bitagenda bite? Mana ishobora byose, nk'ubu iri pingu rimaze iki? Ntirikora iki? Ngayo nguko. Aha utumanyeri ntaho utumanyeri tutaba. Noneho rero uyu mugabo ngo arimo arashinjwa icyaha cy'intuza cy'ubujura nyine, bamufashe, bakimara kumufata, ewana nyine baba bamukubise ipingu nk'abandi bantu bose. Ewana ubu ngubu nyine icyo ategerejweho ni ukumukorera dosiye, sibyo? Yuko nyine mu kumukorera dosiye ahagaze nyine bamutegurira dosiye, ariko ikiriho ni uko ari bufungwe. Nk'uko muri kubibona, yafashwe n'abagabo bera rwose, ni muri biriya bihugu bikomeye cyane, ariko ikibazo cyabo nta nubwo bashyira mu nyurabwenge. Byibuze iyo bavuga ati iri pingu reka turishyire ku kaguru, ntuzi ubu aha ngaha n'ubundi ashatse ntabwo yakirukanka. Ngayo nguko, aha nzaba mbarirwa. Reka nkwisabire akantu gatoya rwose, niba ntacyo bigutwaye, kora subscribe, ukande no kuri iyo nzogera notification, kugira ngo tuzajye twibanira mu tuntu tw'ubwenge tugiye dutandukanye tuba turi kugenda ducaracara ku mbuga nkoranyambaga.